62 haravuga ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni sinzatuza kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe. Nimumvugire ngo haleluya. Ibindi mwumva bisomera bi Yerusalemu n'abayuda rwose ntibahuye nabyo. Ibindi bisomera abera baraha, abera bateranye natwe nibo ndi busomere iri jambo rwose. Reka nsubiremo. Ahari Siyoni washira izina ryawe, sibyo? Hari Siyoni washira izina ryawe. Kubera ko sinzi igituma iryo jambo Imana yatanze. Buri gihe dusaba Imana amasengesho y'iminsi 3 ni irihe jambo twakoreramo. Numvishe iri hari ry'Imana ivuze. Dusubiremo. Kubw'urukundo nkunda nde Erike Bosco Arine nande narise. Umuntu wese n'izina rye sinzatuza kuko ngiriye i Yerusalemu sinzagira gute sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika ngo gutangaza k'umuseke n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe. Ndabwira baraha n'abami bose bazabona icubahiro cawe maze uzitwa izina risha. Iryo rarihawe mu izina rya Yesu uyu munsi. Naringeze kuri kangahe? Rihimbwe n'Uwiteka. Agiye kubahimbira izina muri uku kwezi rishasha ritandukanye nayo mwagiraga, kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka n'igisingo c'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. Kane, nimwe mbabwira baraha nimutumva birabareba. None se ko ntari inkuba ngo nkubite mwikange mwanze murabe. Ntuzongera kwitwa intabwa. Ndabwira bari baratawe ko birangiye. N'igihugu cawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakazi. N'igihugu cawe kizitwa uwashingiwe, kuko Uwiteka akwishimiye kandi igihugu cawe. Ariko umuntu Imana yavuga ngo ndakwishimiye, yabwiye Daniyeli araraba. None mwe muracakomeye, nimurabe mu izina rya Yesu. Kandi igihugu cawe kizashingirwa nk'uko umusore arongora umukobwa, niko abahungu bawe bazakurongora, kandi nk'uko umukwe anezererwa umugeni niko Imana izabanezerererwa. Tuvuge haleluya. Ngibyo iby'umwami avuze ku buzima bw'abantu be rwose. Nta kintu cyane ngiri jambo yavuze. Yose arahambaye, ariko ahantu yavuze ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni sinzagira gute. Hari Siyoni hari izina ryanjye. Nawe muri Bibiliya nushaka uzashireho iryawe rwose. Kubw'urukundo nkunda Erike, ukubite Erike muri Bibiliya. Nanjye rwose nitakubitaho iryanjye. Imana igahita yirahira ngo sinzatuza
kubera urukundo ngukunda sinzagira gute, sinzatuza. Ninde wemera ko Imana imukunda nkanjye? Ninde ubyemera ko Imana imukunda? Yikomera amashyi. Koko arankunda ndabizi neza, nanjye ndamukunda ndamushima. Koko arankunda ndabizi neza, nanjye. Bera uduforoma twari imbere y'intebe y'Imana. Iforomo ry'inka, iforomo ry'ingurube, iforomo ry'ihene, aho inkwavu zinyura, aho imbeba zinyura, aho utuyoka tunyura, aho iminyorogoto, aho imiserebanya, aho inzovu, aho intare, aho ingwe, aho inyoni, aho ifi, aho abantu. Ngirangize kandi bose bakuye mu itaka, mu butaka. Ariko Imana ni nziza we, Imana ni nziza rwose. Mwanyemera tukayikomera amashyi ku bwiza bwayo. Hallelujah. Yarangiza ikajugunya itaka muri ibyo byose, ngo ijugunye itaka. Itaka ryawe ntiryagwa mu iforomo y'ingurube, rigwa mu iforomo y'abantu bafite ishusho y'Imana. None dore urahari, kuba itarakwibagiwe, urahenze nta n'ibyo uzi, urahenze rwose. Okay, hari abantu by'ukuri abaho akaba akibaza, iranzi, iranyibuka, ese bigenda gute? Hari abantu bameze gutyo. Ni igitangaza gikomeye. Ni gute ubyibaza kuba uriho byonyine? Aha, ese wawundi agiye? Yes. Turi kumwe tuvuge haleluya. Ikimenyetso cyambere ko Imana igukunda nuko yakuremye, ukaba uri mu biremwa yibutse. Abo yibutse n'ibyo yibutse byose yarabiremye ibiha kubaho. Mbariza ukwegereye ngo ubaho cyangwa nturiho. Nimba uriho ni ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana. Ibyo idakunze ntibiramuka. Icyo nimba tucemeye tuzamurira Imana amaboko tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Aha, ikimenyetso cya kabiri. Cyuko Imana igukunda. Mu b'Imana yaremye, mu b'Imana yahaye Yesu, mu b'Imana yahishuriye Yesu. Babwire aya makuru. Ni Bibiliya ibivuga. Ab'Imana yakunze urukundo rurayirenga, ikabura uko irugira. Yaravuze ngo ndabaha impano iruta zose. Abo nkunda kurusha abandi ntibagomba kubaho batazi uwo nkunda n'uhambaye kuruta. Impano ikomeye ngomba kubaha Yesu bakamumenya, kugira ngo ari uzajya ubemeza ko mbakunda. Yohana arabyandika ngo nk'uko urukundo Imana yagize gute, yakunze abari mu isi gute cyane, byatumye igira gute, itanga umwana wayo w'ikinege mubaha. Yesu ntiyahawe abanzi, Yesu ntiyahawe abagome, Yesu ntiyahawe abatazwi. Yesu yahawe ab'Imana ikunda kurusha abandi. Yesu yahawe abanyagaciro kurusha abandi. Yesu yashatse kugaragariza mu bantu ko ntacyo nabima narabahaye. Itunga rimwe nari nsigaranye, imfura imwe n'ikinege kitagira undi.
kibahaye ngo aricyo kibemeza ko mbakunda. Uwo ni Yesu Kristo twaramuhawe. Ninde muntu wemera ko afite Yesu azamurira ikiganza? Tuvuge ngo haleluya. Murabanya akomana ako kubura amafaranga birakanyagwa. Mwese abateranye ejo no bajanye convention. Ejo no bajanye convention mwese. Kugira ngo nje nkomeze babwire ngo nimwiyakire kubera ko ijuru ryabakunze. Okay, mbarizo kwegere ngo urarushika bene wanyu mavukana. Tubazi se batamumenye. Tubazi nivuze amakuru ya Yesu barakara. Barakazwa niki? N'abanyamikoshi bari mu mwijima ukabije, ariko tweho kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhishuriye umukunzi wayo ariyo Kristo, ngo reka mubaho abo nkunda, ab'Imana yakunze, ndabaraga Yesu ababera impanihe nibazajya bamubona bajye bibuka ko bakunda, bibamara agahinda n'amaganya, bajye bahora bishimira ko n'abakunze urukundo rw'iteka. Uyu mugoroba nsubire mbibutse iki kintu. Paulo yanditse aravuga ngo itimanye umwana wayo itaramubimye Erike we, itaramubimye yaburite kubaha n'ibindi yarabahaye Yesu biruta. Kristo ubundi n'imvugo y'Imana ibwira abantu ngo hirya ye ntaco ntabaha. Narabahaye uyu, ibindi nimushaka mugabanya amarira n'amaganya, nimubisabe gusa. Niho yavuze ngo musabe muzagira gute? Muzahabwa, mushake muzabona. Ariko ikimenyetso simusiga ko mbakunda cyatuma ndazahwema ntarabakoraho ibyo nagambiriye. Nimba narabahaye Yesu, icyo si ikimenyetso simusiga cy'urukundo rw'Imana ku buzima bwawe. Tubwirane ukuri, utegereje iki kizakwemeza ko Imana igukunda? N'inzu Kristo arayiruta, n'amafaranga Kristo arayaruta, n'abana Kristo arabaruta. Ubwo yampaye Yesu, ibi byo mfite garanti ko nzabibona. Mana mbere ikiganza ukwegereye ngo ibyo udatunze biri mu mayira n'ibyawe bizaza, keretse nimba utabikeneye ntibizaza. Ariko nimba ubikeneye, nguhaye garanti yuko iyaguhaye Yesu ibyo uzayisaba byose tuzapfa utagize gute? Utabibonye, utabihawe, kuko ibyo nibitowe n'udupeti paraporo y'icyo Imana yagukoreye. Dore igituma benshi batajya basubizwa. Iyo wananiwe guha agaciro ibihambaye Imana yagukozeho, nicyo kiza kigora Imana kugukorera n'ibyoroheje. Rimwe na rimwe biyoroheje ugasanga byabaye nk'ibikomeye kandi ari ubusa. Kugeza ubwo Imana yari yaranavuze ati ahubwo nimumara gutunga umwana wanjye neza Kristo, nagwirira muri mwe ntimuzanabisaba, muzajya mubitegeka mu itegeko ry'umwuka, bibemerere bibazeho mutiriwe muruha. Ni igitangaza, ni igitangaza. Mugize iminsi muri gute hajya indi yampaye Yesu. Ririmba n'umuhogo tukumve kuko mikoro wayisize. Singiziriye hariya zirahari. Ifeza n'imyambaro n'imigisha yawe, baririmbye kabangaye mufate mikoro na Trezor. Nibyo yakoze nibyo bikomeye,
ubuzima n'ubwa mbere, ifeza n'imyambaro n'imigisha y'abariyo, ibyo yakoze nibyo bikomeye, uri umunyamahirwe guhumeka. Komera amashyi, Yesu ni umwami. Cyambere ikimenyetso yarakuremye ntiyakwibagirwa. Icyo kirahagije kitanakwibagirwa ubundi. Ifite inshingano zo kutakwibagirwa, yarakuremye. Icya kabiri, yaguhaye Yesu impano iruta izindi zose uzahabwa mu buzima. Kandi aho iyo yageze n'izindi zose zirahishimira kujyayo. Iya gatatu, ikimenyetso cya gatatu, nuko ikurazaho ikakuramutsa. Dore wiriweho. Mbwirira ukwegereye ngo mwiriwe. Mwiriweho. Ese mwiriwe? Yego twiriwe. Kuba mwiriweho ni ikimenyetso cy'urukundo rw'iki? None se tubyemere ko uyu munsi nta bantu bapfuye? Turabyemere ko nta bagiye? Bagiye abakecuru, bagiye abakobwa, bagiye abahungu, bagiye udusaza, hagiye n'utubebe twagiye, n'ibiki bagiye. Mbwirira ukwegereye ngo ariko nge ndahari, nge ndahari. Kubera iki uriho? Ubwo n'ubuntu wagiriwe, bukoreshe neza nshuti yanjye. Icyo Uwiteka gushakaho no gukiranuka ukamwubaha. Ngufitiye andi makuru meza, reka nyababwire. Iyakwirijeho irakuramutsa n'iri joro. Mumbwire ngo waramutse. Mu mwuka twabyutse, mu mwuka twageze ejo. Iyakwirijeho ni nayo ikuramutsaho. Kandi ibyo birakorwa n'iki? Imbabazi ze zihoraho iteka. Urukundo rwe, urukundo rwe rurahebuje. Imbabazi ze zihoraho iteka. Murararaho kubw'imbabazi zayo, ejo muzabyuka kubw'imbabazi zayo. Mwongere mwirirweho kubw'imbabazi zayo. Si icyo gusa, uko yanabirije, ikimenyetso cya kane, n'Imana ibasha kukugaburira no mu gihe abandi batarya. Ikimenyetso cy'uko ubuzima bwawe bwitayeho. Ngahe kompara ubuzima bwawe n'ubwa bene wanyu. Bamwe ntimufite n'amasambu mwarazwe. Bamwe hano nta gakondo mugira mwarazwe na basokuru banyu. Murasa n'abafunutse gusa hano. Ariko muriho kurusha n'abarazwe bamwe. Ariko ni igitangaza. Kandi aho mujya ni heza kurutaho muvuye. Aho ndahazi. Icyo cyo ndakizi rwose. Aho ikugejeje honyine ni ikimenyetso simusiga ko Imana igukunda. Ndavuze ngo aho ikugejeje honyine ni wewe nza abakobwa mwazaga munsangana mu biro muza kundeba, n'ubu baracyari abakobwa, sibyo? Ndabesha? None abakobwa bawe barakugera mu matwi. Hari ibintu rero abantu batajya kuko utareba ibyo yakoze ngo bihite ubihagara. Buri Imana igukoreye ikintu n'aka esikariye ibikubakiye ngo makuza we uri ruvaho urenga aha wibutse cya kindi. Nuhagera wibuka ikindi wurire. Nuhagera
uvuge ngo iyo akoze biriya ntaho yagiye n'ibindi zabikora, bigutere guhimbaza so mu ijuru. Jya uhagarara kuri bijya. Nabwiye abantu mu cyumweru gishize i Nyamirambo ngo Dawudi yarushije abagabo bose babaye ikintu kimwe: kumenya kwibuka iby'Imana yakoze, yabihagararaho agahindura ubusa bimuhagaze imbere. Intare yamutega mu mayira. Intare, ndavuga intare yo mu ishamba, apana ziborora baraziteye inshinge bakazikura n'ibijigo. Yo mu ishamba ifite umujinya wose. Ariko yabona Dawudi akayibwira ngo urakanga nde wowe? Iyanyiciye inta idubu, ubu nyine igeze noneho muri dimansiyo yo kunyicira intare. Nari nsanga nk'ubuhamya bw'idubu, none dore nyagasani ubagiye kumva ubuhamya bw'intare. Yamwicira intare agahura nane na Goliyati. Ubu ngiye kugira ubuhamya bw'igihangange cy'umufilisitiya. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo bibaza mu buzima bwawe. Nimumukomere amashyi, Yesu ni umwami. Mbwirira ukwegereye ngo ntiranageza hagati kugukorera. Ntiranageza hagati kugukorera. Uzikora ikindi namenye, uziko mwese mwebwe babona gucya ariko Imana ibareba nk'umurima. Mwese ibareba nk'umurima, mwese muri nk'amasambu y'Uwiteka. Gute? Turima duterwamo ubuhamya bw'ibigaragaza amaboko y'Imana isumba byose. Turi imirima Imana yiteguye guhingamo ibintu. Nese umurima ntuwuteramo akabuto kamwe bwacu gakuramo imbuto nyinshi. Ntiyakuremye uri umwe, none benshi ntimumaze kubishano ryose. Abandi ntiwakuze nta kintu ugira, reba ibimaze kukuzura. Yani ni umurima Imana isoroma. Yanabwiraga Isirayeli ngo muri umurima w'uruzabibu rwanyu ngomba kuzamo n'inzabibu zeze n'ibindi bintu. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo bibaza. Ikindi kimenyetso cy'uko igukunda, yirahira ngo sinzatuza, sinzaruhuka ntararangiza kukugira ico nagambiriye kuzakugira co. Ikindi kimenyetso niki: nta ndwara yagukijije wigeze kurwara. Umuntu utararwara hano amanikira ukuboko ndamusororera. Ndayamuha pe. Umuntu utararwara yabaho. Ninde waboneka? Nta uriho. Barize ukwegereye ngo umaze kurwara zingaye. Bamwe ni nka 30, abandi ni nka 40, abandi mwarwaye nk'icenda, abandi mwarwaye dutatu, abarwaye duke, abandi mwarapfuye murazuka, abandi mwararabye. Bene uko ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yakwimye urupfu rwakwasamiye rukubona, ariko aravuga ngo nabeho ntari bupfe. Waragarutse. Umwanditsi yarabivuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, ngo kandi izongera igire gute? Izongera uturokore no mu zindi mpfu. Mwarazikize. Iyo zibakije ntaho yagiye n'ubirahari. Nimba hari ibiri kugukanga, nawe ubikange ubibwira ngo uwakunkijije kera aracariho nuba arakunkiza. Turi kumwe tuvuge haleluya. Haleluya.
nimba urwaye utangire uyisezere mu izina rya Yesu. Ntimwazanye amavuta engari ya Yesu si amavuta? Okay, nimuyatereka aha ngo umenye abona ntibagirwa, muyashire hariya. Ntimurwaye bamwe, ntimwarwaye. Iyo abakijije yewe genda ubeho, igira gute? aranyitegereza Urukundo ruramusanga, genda ubeho, agira gute? aranyitegereza imbabazi ziramusanga ati genda ubeho. Aha, munsi yavuze ngo reka tujye munsi. Aravuga ngo kugeza ubwo gukiranuka kwawe kuzatambika nko gutambika ku museke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bazabona icubahiro cawe, maze uzitwa izina risha rihimbwe n'Uwiteka. Nkundira Imana iki kintu. Ubundi Imana ikora ku muntu mu bice bibiri. Igice cya mbere, Imana ikora ibishoboka byose ikabanza kugukoraho ibintu mu ibanga ritazwi n'uwo ari we wese, keretse we wenyine gusa. Ikabikora mu ibanga, ikagukiza mu ibanga, ikakugirira neza mu ibanga, kugeza igihe wenyine uzagenda uhamya iby'Imana yakoze. Bene uko gahoro gahoro gahoro. Faze ya mbere, hari igihe umara Imana igukoraho ibintu ariko byo mu ibanga bitabonwa n'abandi. Ikabikora ariko yamara kubona ko uri rekonesa y'ibyo yakoze, yamara kubona ko uzirikana ineza yayo, yamara kubona ko uzi guhamya birya yakoze, yamara kubona agaciro wahaye birya yagukoreye bitazwi, igahita ihindura ikavanga, ubu tugiye muri faze ya kabiri. Ubu ngiye kugukoraho ibintu byose mbikore live kandi ku mugaragaro. Amahanga bimenye ko ndi Imana yawe. Twari tumaranye igihe nihishe. Amahanga bimenye ko ari nge wakubakiye. Amahanga bimenye ko ari nge wagukijije. Amahanga bimenye ko ari nge waguhaye umugisha. Amahanga bimenye ko ari nge wakuzamuye. Amahanga bimenye ko ari nge ugiye kugutungisha. Amahanga bimenye ko umugisha ufite utavuye ikuzimu ahubwo wavuye ku Mana. Iyo sizoni irageze mu izina rya Yesu. Ibyawe irabikorera ku mugaragaro, amahanga agire gute? Kubera iki bikora gutyo? Kubera iki bikora gutyo? Ibikorera kugira ngo ibyo wahamije wenyine mu mpisho ko Imana igira neza, yakugiriye neza, ihitindura ikavuga ati ubu none ndashaka ko abakuzi bose bene wanyu, inshuti zawe bakumenyeraho amaboko y'Imana isumba byose, bayamenyere ku buzima bwawe. Maze igihe mfite ubuhamya bwawe, ubu none nkeneye ko n'abakuzi bagufasha kumpamya ko ndi Imana ishobora byose, kandi batangire babare, bavuge ngo yamukoreye iki, none dore imwongeye ikindi, bavuge ngo yasubiye kiriya, none dore ikoze n'ikindi. Mana yanjye, ngiye guhanura rero mu izina rya Yesu. Pera ikiganza ukwegereye umbwire ngo abaturanyi n'amahanga bagiye kumenya ibyo Uwiteka yagukozeho. Abaturanyi n'amahanga, abakuzi bose
barahagurutse nabo ngo baze bagufashe guhamya iby'Imana yawe yakoranye nawe. Nimumvugire ngo haleluya. Icyo Imana ntishobora kwemera kutabikora. Nicyo gituma yabwiye Dawudi, idubu nayikwiciye turi babiri, intare twari babiri, ariko Goliyati Abafilisitiya bose bareba, Isirayeli yose ireba, isi yose imenya amakuru y'ibyabaye. Kandi ubu si ubuhamya we uzahamya, wewe burakurenze. Hazahamya Abafilisitiya, hazahamya Abayuda, nibo bagiye kuvuga ko hari Imana ishobora ishobora byose. Ariko Mana yanjye mvuga iki? Ngo arangiza aravuga ngo kandi Uwiteka ndirahiye, ngiye kukwita izina risha, ngiye kubahimba amazina masha. Periganza ukwegereye umbwiye ngo witwaga nde? Iryo rirahindutse mu izina rya Yesu. Hari irindi juru rigiye kuvuga rizahungabana mu ijuru hose. Ijuru ntibazongera kukwita iryo, no, barakwita irindi bo bonyine bagiye kuvuga. Uzije Imana itanga iguha izina, ishobora kuguha ikintu kigahinduka izina ryawe. Ishobora kukugira ukuntu kwakundu kugahinduka izina ryawe. Cyo kimwe nuko hari abantu Satani aha amazina yamugara bakamwitirira kujya shitani yamugize, yakena bakamwitirira bwa bukene shitani yamuhaye. Ni nako Imana nayo izitanga amazina masha azavugwa mu buryo bukomeye atandukanye n'izina wagiraga. Ndavuze ngo nimwakire amazina masha mu izina rya Yesu. Imana izihemba izina. Habe n'umbyeshe hano ngo tugere imbere ya tunesheje isi. Ikintu Imana izaduhemba ngo kiruta yandi, ngo umuntu wese izamuha izina risha ngo ritazwi n'umuntu wari wese. Imana ijya gukora ikintu gikomeye ku muntu, imuha izina. Nimushaka mu byakire, kuko si ibyanjye n'ukuri kose, nanjye nabiguyeho bitewe n'uko Uwiteka bivuze. Si wo wavuze ngo genda usome Isaya 62. Nimba narigeze kuyisoma nkaba ari muri 2017. Ngo ndebe birimo, okay, nabifashe nabipfa kuruye, ubundi bikiri hariya birihe bigeza aha. Ngo ntazaruhuka, ntazagira gute, ntazahwema kubw'urukunda nkunda, ngo ntazatuza. Ntugatuze wa Mana we, n'ubundi wari waratinze. Ntugatuze mu izina ryawe nyine utabikose. Naratangaye, umuntu wa mbere Imana yahaye izina ni Aburahamu. Imana yaramwitegereje, Aburahamu bamaze kukwita amazina menshi, ariko reka nguhe izina. Guhera uyu munsi wa none, izina Aburahamu ndarifuse cishijemo ikaramu y'umutuku. Aburahamu riragatsindwa rivuyeho. Guhera ejo mu gatondo ubyuka n'izina risha Aburahamu ntiyongere kuvugwa, hahite hatangira kuvugwa Aburahamu. Kera yari Aburahamu, iryo ndarifuse. Mu gatondo mutangire kuyita Aburahamu, bivuga ngo sekuruza w'amahanga. Guhera none ubaye se na sekuru na sekuruza, kandi uzabibejo. Bwake izina ryahindutse. Ngirangiza ibwira Sara, izina ryawe ndikuyeho, ntuzongere kwitwa Sarayi, ubaye Sara. Irakuruza amahanga. Ariko abagabo ndakunda ko kwizera we, uzi ko bwakeye Aburahamu yabyuka Sara agahita ambwira, agahita sekuruza amahanga uroye he?
undi ati nyirakuruza wabo w'amahanga ndagarutse ndaje mu kanya. Nabo kera bagize gute? Babyemeye. Mpera ikiganza ukwegereye ngo akira izina risha kandi uryemere mu izina rya Yesu. Iryo Uwiteka agiye kuguhimba muri iyi tariki, muri iyi minsi 3 agiye kuguhimba izina risha. Bamwe izina rizajyana n'ibyo wari warabuze, abandi izina rizajyana n'ibikubayeho utari wanatekereje, ariko Uwiteka azi guhindura amazina. Ninde wa kabiri? Yakobo. Yakobo Imana yamuhaye izina risha, arayikiranye. Turuwajuru muze mumenya ko twaje gukirana n'Imana. Iminsi 3 bari yo gukirana n'Uwiteka. Yakiranije Uwiteka marayika kugeza ubwo abwira marayika ngo sinkurekura. Utagize gute? Ariko mwibuke ko atari we wari wazanye marayika, ni urukundo rw'Imana rwari rwananiye Imana yohereza marayika wayo. Usanga nde? Yakobo ngirebe ko yasiga muhinduriye izina. Aramubwira ngo witwa nde? Ati ni Yakobo. Ati turira gatsindwa iryo niribitukuraho. Yakobo, guhera nonaha ngwise Isirayeli niryo ribaye izina ryawe. Kandi abahigaga Yakobo ntibazongera kuguhiga kuko ntukiri Yakobo. Mwibuke ko yari yinjiye ishamba yahunze mwene nyina. Aramubwira atoke Esau karahiga Yakobo, sohoka ishamba genda muhure nawe. Ntanyica arakwica te ko yarakeneye Yakobo, none we ukaba ugiye guhura nawe uri Isirayeli, urumva ari bukwica bihereye. Barahuye, Esau aramuhobera bitigeze kubaho. N'ibintu yari yamwohereje ngo wenda muhonga ibintu, amatungo arebe ko ari atamwica, abimusubiza uko bingana byose. Mwatoke nta bintu bya Isirayeli nkeneye hano. Kandi uyu mugabo abona afite igikundiro kirenze. Imana niguha izina risha rihita rihindura n'abanzi wagiraga. Nico namenye, kuko nimba barangaga uyu agaruka Imana yamugize uyu. Arimo ati gwera uyu uzagira umugisha ungana n'izina nguhaye uyu munsi. Turi kumwe tuvuge haleluya. Izina rya Isirayeli rihinduka uwo munsi. Yakobo ahinduka Isirayeli, atangira kuba umugabo w'imbaraga, afite umugisha wose, afite umugisha wose n'imbaraga zose. Kubera iki? Imana yamuhaye izina rikomeye. Hari undi muganza nsoma muri Bibiliya na Imana yahinduriye izina. Bari baramwise ngo nimba ari gahinda, nimba ari maganya ya besi, uruzina rw'ibibazo. Ariko ngatakambiye Imana aje mu masengesho nguko mwaje. Imana iramureba, arabe atari ko wanguye iri zina gahinda koko, nzapfa ndi gahinda. Imana irarihanagura imuha izina ry'umugisha. We ntibabivuga ariko baravanga Imana imuha umugisha. Nukuvuga ngo izina rye ryabaye mugisha. Abitwa ba mugisha bose abo ni bene wabo bande buriya mugabo wahinduriwe izina. Imana bato gahinda ntukiriwe, ahubwo guhera uyu munsi wa none uhawe umugisha. Imana ikumpera izina risa n'ibyo uri kuyisaba mu izina rya Yesu. Irabishoboye rwose. Nicyo gituma Imana yabwiye Yesu, iramubwira nyuma yo kwicisha bugufi no kuba biriya wabaye, Imana yabwiye ngo nzaguhemba izina riruta iki? Imana imuha izina risumba ayandi yose, kandi n'indimi zose zature ngo Imana imuha izina risumba ayandi yose, kandi n'indimi zose zature
Oh Yesu Mwami Yesu akwiye icyubahiro Kare ya Yuda akwiye ikuzo Yesu ishimwe ni ryawe Shime mishidata himbazwe iteka. Akantu kanyuma kandi kantangaje niri yavuze ngo ntuzongera kwitwa intabwa. Babwire gute Imana irirahiye uyu munsi ngo ntuzongera gutabwa mpereye none kugeza Yesu agarutse. Ntuzongera gutabwa mpereye none kugeza iteka ryo kubaho kwawe. Uzabaho wumva uri kumwe n'imbaraga zigushoreye. Kubura Imana no kubura abantu, kuba wenyine no kugira gute, Uwiteka bigukuyeho mu izina rya Yesu. Tuzongera kwita intabwa, ahubwo yavuze ngo andi mazina uzitwa ukundwa, abandi ukundwa akaswa, ayo mazina yose. Uza kumenya wese uzamubera uw'igikundiro. Byakire mu izina rya Yesu. Kuko umusore arongora umukobwa niko abahungu bawe bazakurongora, kandi kuko umukwe nezererwa umugeni niko Imana yawe igiye kukunezerererwa, niko izakunezerererwa. Yani uru ni urukundo rutavangiye, ni urukundo rw'umwimerere, ni urukundo rwo mu busore, ni urukundo rwa mbere. Hahandi Imana igukunda ukibaza ko nta bundi yigeze kugukunda nk'uko. Ese nawe birakubaho? Hari igihe Imana ikwereka urukundo rwayo ukibaza, ikavuga ati none iki gihe kiraruta ibihe byose nabonye. Ibyo biza bishika. Hari igihe kwiyereka ikavuga ati ndarukumenaho. Ariko Mana nimuhagarare ku maguru yanyu, Imana ibasuke urukundo rwayo mu rwumve mu izina rya Yesu. Irubameneho. Wumva urukundo rwayo ku rwego utigeze kumva warakunzwe wabaho mu buzima. Nawe utangire gukunda Imana birenze ibyo wigeze uyikunda mu buzima bwawe bwo kubaho bwose. Ukuboko k'Uwiteka Nyiringabo niko kuzasohoza ibyo ku buzima bwawe. N'Imana yumva, n'Imana ibikora. Ntabwo dusenga ibiti n'amabuye, si bari nka za mana babazaga. N'Imana iriho yahozeho, ibyo ivuga ni yego, kandi ntivuguruzwa ngo ikuvugeho ngo nimara wibaze ngo ejo abantu barabivuguruza. No, wewe ureke ko Mana ya babyumve cyane ntibabyumve. Iyo yakuvuze iba yavuze, nta bindi bigerekwaho. Aha, kandi ubundi yibera inyuma y'ijambo ryayo. Imana ndabivuga uko mbyumva mu mwuka. Numva Imana yari yarambiwe ko mvuga ibi bintu ngo mbituritse mu matwi yayo, nayibona ukorera ibyiruka inyuma igenda ibipakira mu bantu ibisohoza. Tubivuge nayo ibisohoze, kubera ko ni ijambo ryayo niyo yaritanze ngo kubw'urukundo mbakunda mw'abagore, kubw'urukundo mbakunda mw'abagabo. Imana iravuga ngo ntizahwema, ntizaruhuka, ntizashigwa itabisohoje. Igiye kukwigirizaho nkana mugani w'abasaza ngo kwigiza nkana. Kwigiza nkana ni ukugukoraho ibindi igakabya ikarenza urugero. Igiye kubigukoreraho kugira ngo nawe uzahinduke akarima k'ubuhamya kaza guhamya imbaraga z'Imana n'ibyo ikora. L'enfonega. Ah, yes, well.
Imana ntimeze nk'abagabo basezeranya abagore babo ntibabisohoze. Ntimeze nk'abami basezeranyaga abaturage ntibabisohoze. Iyo ni Imana ivuga kandi ikabisohoza. Ifite imbaraga zihagije zo kubigusohoraho ititanzwe n'icyo ari cyo cyose. Ntiyabinaniwe kugukorera, ahubwo yari itegereje igihe. Na Aburahamu yategereje igihe, na Yakobo yategereje igihe, na Eliya yategereje igihe, nawe yari itegereje igihe. Ariko icyo gihe ni iki nyine, ngo ivuge ibi hanyuma ibikore ku bantu bayo. Imana ishimwe ko hari nayo ihari, kandi abo ibivugaho bahari nayo ibivuga ihari, hanyuma ngo itangire yitamura ibikore ku bantu bayo. Uwiteka arahari ngo abikore. Iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye. Manika ibiganza byanyu dusenge, tuyibwire ngo turahari, turahari, turahari. Umunsi ugira kabiri, ukwezi kwa 9.